ndashaka kumenya muri bande muri ibiki bituma bamfunga. Eh? Ngiye kambibarize. Kuvaho nabereye kuva navuka kurinda ngana gutyo kugeza aho nshakanye na nyoko. Nari ntarafungwa narimo. Urano ngo ndafungwa hejuru y'ingegera nkamwe. Eh? Siwembaza. Wewe nanga rwandi kubaza. Siwembaza. Mwanze munsobanurira ubundi mwari muri mu biki. Eh, mumubwire mwebwe mwari muri mu biki. Ariko vie ibaze minyonyo namenye ko turi gutonganira mu muhanda. Ko minyonyo uri kuvuga ari nyoko wewe. Usigaye uvuga nyoko mwizi. Akwavie. Kubona bino bya mbega ibirumbo. Nabyaye imbobo mfite ibisambo. Mfite abahungu bakwiriye kugendera. Mayi imbobo gusa nitungi iwanje. Ariko byose ni Kevin. Dure ni Kevin byose ubimushyireho. Ni ku wowe. Uyu nguko ari murumuna wawe iyo koze ibintu kabiriye wowe ukora iki? Yesibyo tutanakubeshye. Iki utagikubita ni uguhunga. Njewe ni mukuru wawe abakumva. Kevin komeza uvuge. Njewe naraje. Uyu nguko yafite ibibazo byo gutaha. Arambwira ngo tujye gusura ngo iwabo ngo umukunzi gakunda. Abarambwiye muri muguriza igihumbi. Njye muri muguriza igihumbi nta amafaranga yari afite. Nimugurijeho kugira ngo tugende tuhitire inzira imwe abantu twe tugiye. Ahita ajya mu rusimbi. Akina n'urusimbi dore ngo ukina urusimbi shaka. Mwayi wabo ukina urusimbi wowe. Siwe mbaza. Asatari Kevin siko nakubwiye. Kevin nabikubwiye byose ngibyo nabyo nzi binari kuvuga. Byase. Ntarwo hakiri. Nyine se bereka mu busobanuro. Ngiye mfite umukobwa ntereta urumva. Kevin ni ubi imbereyemo. Noneho Kevin ambwira akazi gutereta. Agenda agiye kuntereta. Tugenda tugiye iwabo. Turi mu nzira nibuka ko nta nijana mfite mu mufuka. Ndamubwira ati rero anguriza igihumbi tujye mu rusimbi dukine niturya mbona ikuntu umukobwa mu spendinga y'ibiceri. Ndashaka kumenya. Baraturya niyo namvuganira sha. Ceceka aho ngaho ndashaka kubanza kumenya. Urugo rwanjye ko rubamo ngiye na madamu namwe nkaba mbatunze nk'abana. Nsigaye nshaka umugore namwe mugashaka undi mugore. Kwanza kuva uyu munsi ndabirukana. Ndabirukana we nta bagabo bangaye mu rugo rumwe. Umenye ko washatse rimwe. Wowe ufite umugore. Ko natereta. Kona tereta mwe mushashatse ufite minyoni ufite umugore wewe uje ubimenya reka wacyana wewe akose bye mama urani nyoko we ni mama umubona mama wanyu se wenyine namagije eh kagira inko ushaka gushaka n'undi mugore kandi wowe noneho wowe umva gikubite cyake bakisigaye kijyana amahane we ngenda kubasa ngenda ni nasinze nje niwe mbasa mfiye inzoka imwe nari nanywe nako nayo nihumurije nari nasinze kibuno kiwe ngenje kwishyuza amafaranga yacu baya twaye narangiza we nguvuze nguki uvuze nguki ngenje noro yimbo Kevin kibuno kiyumva vaje mwamucecetsa aho ngaho rero urumva nubundi ngiye kubera ari njye wabibyariye ni nanjye wabona bigice uri kubyumva rero ngiye ntazakubita izina mbasire reba noneho ibintu urebe ibintu noneho witonze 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 mwana witonze kira cyo gikubita nyimba umva vie ngiyewe urugo rwa nda ruvamo nimba ari gutya nimba sigaye nirwe neretere iki gicucu ukabusigaye mfata gutya banzuye kure kwanza tuvugane n'undi kuri ariko sigaye mbira icyo cyana ndacyo kikamwe ngo ni nkira kuri ngende ruvamo hagarara neza hagarara neza ngende shaka kumenya ngo nabyayamaje yiwanje ngende byayamaje ngende byayamaje mbere mwese nkubwira umva bireka bikubwire reka nkubwire birangiye tute tuva no mu muhanda dutanye amakosa yose yabaye yose naya Kevin ubundi tutarebe ntiturabivugira mu rugo iki gicucu cyabincinjije Nije nushaka kwituca mu muryango ndagiye gicucu weho kimakaruka hano wowe garuka meka nkubwire rero wambobo reka nze mpamagare police ahubwo wowe igaruka izi gutware kukubera ko wowe ndabona utakira umwana ahubwo uri umugabo uhangana nanjye uko nyumva neza muhamagare bamuhamagare ariko mbere yuko babujyana bamutware wenyine kuko nje kaho wenja jwe tucaca kaho ngaho shaka kubanza kumenya uyu nguyu no gushira mu mafuta yo gutereta iki ni kimara rigawe n'ubuto bigiwe nawe ucyumva ko ari ngiye wahafata ngiye nyine wowe kuki utamufata nawe mufata gutya turi mufata bivuga bimeze gutya reka mbajwigirize mwembe reka mbajwigirize mwembe niwengezeho onuzi gutereta nyumva ntabwo mbizi akubundi reka mbambaritse umugani niba nkuko umuntu amfashe mu muhanda nyamara nico kibazo mvuge ngo none ngiye kubarekura uri satayi wa urumva ugende ushinga urugo rwawe nawe ushaka urwawe nge nsigarana urugo rwanje na minyonyo rega nivugira nivugira banze ndiye na wewe nivugira gasoba yefo gira ko wowe urivugira wivugira mu rugo rwanje nabi biganira nabi cyangwa ngo nkusige ntsumba ngo ndesha nawe eh ngo nuko ndesha nawe ndashaka kubanza kumenya imitoma kubwira nawe ituma buri gihe ugenda kugira ngo uvuge ibyo bakubwiye ukagira umeze nk'umwe y'umugini yi aranyushye akosha nge sinzi gutereta icyo ni cyambe umutipe nubize ndamubwira ngo anyigishe ibyo anyigishije byose nkagenda bakabigira gutya hasi imitoma umubwira ni iyihe none uko ugera igishijwe gutereka nawe nyine ndashaka kumenya ngo iyo nakugishije koko niyo umubwira ihogoza umunyonyo amavuta rusine gaju bihogo byose okay kumbe niyo mitoma ibyo ngibyo byambwira byufu none nakigenda muje wa Maria Musanavera bakabyana kamwe ngo ningire ku mitoma y'ingugu sigeye muzi
ikibitera nacyumvishije nuko ahubwo bimubwira uyu nguye akumva nabi reka tugende dushaka ahandi tuyikoreshe oya reka ngende mbere ku mukobwa ahantu turi umukuru ubundi mwebwe uhita uyisubiramo umukwe cyangwa wanze ngende kwibwira oya nibyo n'ubundi sibyo n'ubundi ugende ariko kuva kare kigera mu rugo ibiti byose buri muntu umwe mwibaza ngo ninde ndi buhere mva tugende sha tugende ngewe mubyemere umva ntabwo nabyemera Muka muka, we meze bitu. Meze neza. Amakuru se. Amakuru ni meze. Eh, kina ase. Oya, nago ndubina. Nago urwina. Ukora uri gisambo kina. Ako suri nduza kumbaza we nago urico. Yebo. Uri gisambo sha byemere. Sha na urico. None se uturutse gira yose uri kumbaza we na urico. Kandi ubu nakubita umuntu ubu ngubu barangiza kujya kumva. Nange nakwasa buryo natankumena njewe. Kamanze nkubwire wanyishamba we rero wanzu nyumve neza. Twe turabiretse ibyo nagushakira. Sha kumenya ahubwo. Nana hano wandangira aba bakobwa. Wapi? Nana hano. Hahozi? Naho, reka kumbaza byinshi. Ugasira gutari igisambo kina ha wowe. Usuri ndu umfata ubuce kumva. Sampashe. Nana bumwe, nana bumwe. Sampashe, sampashe. Sampashe, sampashe. Reka rekuru umuntu, rekuru umuntu, rekuru umuntu. Rekuru umuntu mu ndeko. Ako ako rebe nkunkunda umfasha. Nkumbwe umuje na guhonda. Uri igiki, uri igiki. Ndi igiki. Wose uri igiki. Wori, wori igiki wese wambasa. He? Ako turimbwa twese ariko bibone. Sikoro wari wiyenje. Aho wari wiyenje twari kugenza. Ako ni gute umuntu uvuga ngo sari yenza. So yenza. He? So yenza gute kare cyicuri bankubaze. Eze. Salama. Kimwanyu meze. Sawa sawa kabisa. Bita chapeti. Ni sawa. Bora hongo wewe bakuze. Eh hongo banje bakuze. Ntubureba se. Umaga na hese. Konde nanye nabuze kunange naye mbuze cyo nkora mu rugo. Naye mbuze meni tembera muri quartier muri ko gakira. Eh ushadere natwe twa tuvuye mu gasport hara hirya. Bana basore banje muri iminsi kubera kurya nani kiri cyo bakora n'amashuri yarahagaze. Mvuga tereka twikora gasport kugira ngo byibure umuntu areye kugabanyamo no kabyibuho gakeya. Ndirungu yabana ko he bakuze. Umeze ute se? Naho nange mu rugo turaho na madamu. Umukobwa wawe umeze ute se? Ameze neza arambye kwigeje ubundi. Ufite umukobwa mwiza n'ukuri. N'ukuri nuko uzankingira. Aha, ibi no byihoro tubiganira. Ako buri incuti nicyo zimarira no. Shaka wazanankingira da. Ibyo no byatubiganira no twitonze. Muri ko muri ya muhanda eh. Nanone ko nambura uyu muntu ari kumona akantu n'ahantu biteguye. Umva se, umva se ahubwo kwanga. Nose wari twa gusora none ko natwe n'ahantu twitugitwe tubiye mu gasport. Eh. Kano mbona kintu cyo mfite tukagusura. Okay, nta kibazo. Nanjye nta kibazo. Bongo bange tugere tumusura. Bura mujye musura abantu babagabo ni byiza cyane. Eh, mujye mudashatwa. Murabasura mukamenyana n'umukobwa we. Ndabubundi se. Reka mwaje tubara kwanze nawe. Nawe se bura mwaje. Buri ya kunkingira no kuti tugira no mubano ngiye nawe. Nta kibazo rwose. Ahubwo harakantu nshaka kugira abahungu banje. Kanyara amafaranga nane abahaye ntibangarurira. Ushobora ko wigiye mbere nacyo wenda bakaba bayama nacyo tukaita tugusanga. Nta kibazo. Nabundi buri uburere. Discipline ni ingenzi mu buzima. Ukumva? Discipline none ahantu ibera ingenzi mu buzima. Ukumva mwana. Mwaje dafite umukobwa mwiza ni mu mutereta nk'uwo wikanga. Kenda tamba muri ibintu byanyu. Serious? Mwaje turiye mu papa. Afite umukobwa mwiza w'icyuki w'ikizungerezi cyo mu rwego rwo hejuru. Usanzwe muziranye none. Se nakubise. Uri n'inshuti y'umuryango twarakuranye wenda n'ubwo ndutaga urusha imyaka mikeya. Ariko uri afite umukobwa w'ikizungerezi we. Sinenze kufite ubwenge bugeze aho ngaho. Fite ubwenge bwinshi wowe. Umva. Kamwereke iki kigo gireka tugende ndakereka uburyo turi butrete nibi narimba n'inzara turazisigisha n'imisatsi tuyidefirize ubwizo mpamvu ugomba gutrete ugahera ku mutrete ugasigisha urwarukana defirizana no kugira ngo twemerere ikindi kintu uwo mugani ngo yabakubwiye abakobwa nta nubwo bisaba ngo ubabwire ibintu byinshi umubwira utuntu turimo butuma uriho byaba na ngombwa na mubishye none sigo ninjya ku mutrete reka byanze gutereka umukobwa nugenda ukabwira umukobwa ati umukobwa mwiza wumva uteye nk'icupa rya Hennessy ugira ngo yabyaka ntabwo ya mitoma kera uvuga ngo ngurana ngo ngusa ngo nk'inyange gusa ngo nk'iki ubu turi mu iterambere njye ubimbaza
turatereta n'ibinarimba turahava byose biciye mu rwara turarusigisha n'icyo tukugenda urukubyemera n'umwe ndabyemeye twagiye okay mu mwanze mu bicindi kintu rero bora muri business mukasa ni mimiki ako kaba nagatekereje ajidi ni umukire umukire ku buryo none n'uko uvuga ngo mugiye kuzana indi mikino runaka nta mikino igomba kusoma aho ngaho mu muterete ubwo niba ngombwa tunamusaho umuntu musaho renye no kutuwe mu nico kintu bakunda umwe ko akora ngo ataza kutumbaza urumva ikindi kintu umukobwa mugerageze ku buryo byakuri koko kose tugira n'umubano nawe azadushingire kuko nadushingire ngo tuzabone ibintu wa kumamo ibintu mu byumva njya ngo badukwese baduk ntacyo dushobora no kubakwa twebwe bwacu ariko ibintu twabahaye tukazabyisubiza Sikana na butindara? E naho ubundi se? Na butindara tugende. Eh Majid, ni kwa kundi. Mukata mukora system. Ni mu muze gushaka kintu mucyo. Naho ubundi burare ga twa turi kuvuga ibintu byumvikana. Turi na mu busima ni ingenzi. Ko bura nusana ikinyabupfura gike. Ntabwo uzakira da. He? Ndabara iki? Kuri se Majid. Koko ni mwiza gutakuri. Ndaramukunda burare. Ubundi rero burana Majid. Nago twahita twifata ngo tujye mu rugo. Tuganire byibura n'abantu babagaho nago baganira nacu pari hari. No, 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 mwana ni sawa cyane ngende ijisho ubu gusinde mu gusohora n'imbere cyangwa iki ntabwo ngende buze ubu nzi umva se ushaka kuburyo zaba sawa sawa maji sawa sawa yego ndaje reka nyazane eh kacana nta kibazo sawa sawa eh kaba nahita amagera mu kanya oxygen ibi ari byo nereka yimubwira nawe ndi nyine ndakwemera tu ngegashere nange mba mbibona shabuya nereka nyine mbikwereka Nana rebye urukundo rwawe mbona nakenda ryakibye nyine kare akanyimbwa kanyamanza ndagukunda cyane. Shire akanyamanza. Ushatse gupfobya ariko nyine kare akanyini keza kirekana urukundo kita ku bana babo kagira umurava. Wera nyine gakora ibintu bishimishije nyine nawe nk'ibyo umwe yatuma. Shashe nangize ngo uranutse. Ntabwo ntabwo tupa rwose nyine ntaru nta kindi kintu nyine narugereranya atuma. Wenda ko kanyoni nubwo nakazi. Reka mpe kubyemera kuko wowe ntabwo wamvuga nabi sibyo. Sibyo najya kuvuga nawe ko kumereye kuki. Bitewe n'urukundo ngukunda ni ibintu byinshi niwe warankoreye. Murumva nta kindi kintu nyine nakugereranya nacyo tu. Muri macumbere ikirere. Ahantu hose niwe wa mbere. Uriya na business zose mfite ahantu muri biriya bice byose nyine by'igihugu ya biriya nyine byose ndashaka kuzajya gushyira mu mazina w'umuntu nyine nkunda cyane yego shiri ndabyishimiye kandi cyane ndabyishimiye kandi cyane oh ni byiza cyane uriya n'ejo bundi nyine ndatekereza na business zose mfite nyine muri ino mirwa irenze nyine nka Valino business ndashaka kuzajya gushyira nyine mu mazina umuntu nyine nakunze cyane Ni kwishyira muri gahunda none n'abyeyi wawe babaye atari abarakare nyine byari byiza cyane kuburyo twazaba ducilinga cyane birenze urumva nyine twagiye mutuma kudusho twato na hato n'umwana nkunda cyane nyine dore imbavu za se na hano yahageze iyi kamana yadutanze bro haragwa umuntu ndabi ako iki cyana ndabona ari wa necyo no mu bose ageze kuturira ibiceri byacu none ndibira yaje no kwibinda ibinana narinje kure gicucu ntabwo ubushize ari wafashe indege yanjye uyijyana mu Rusimbi ejo ya ndaki none dutanze na hano mani kwanuza kwa mani hari ni kwa maji uni papa pasi maji nibimure vuga nibimure reka ibyo amane tubigabanye urampamba kuko turiririye ibiceri ubwo tubonye yatumenye ariko tugende twaraka itumutera ubwo tukimureba ijisho rya tare ari guceceke na bintu byinshi ari buvuge njye ucyo ndi bite mbuko nkota basigara nice hari ndi kumwe n'uri wa mwana ubwo numva ibintu bavuga nshaka kuburyo ninjiye mu kiganiro cyabo gake gake noneho nawe uhita wirasa mu gikari ujye kureba ko ari ibintu bya mirenge twaza gusahura mu nyuma dore pave papa
Doriva, Tiano Sins, Dori, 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 Bro, ikintu kimbaze tubanze tugende dusuze n'ubwo zira kajuga ari kirya yirahagwa ndabizi benyize imitoma hafa ngavu avuba broke simama karunda bona munza hari birahure tutabona ntase ubwo intego nebyiri tsindira umwana tsindira imari dusohoka mu gipangu cy'abandi duta ngiye tsindira iki gicucu Tutamika kukijangu kambi. Sisharibu.